Ibi ngibi. Buriya rero iyo umuntu akumenyereye, we ntumumenyere cyangwa umwereke ko ntawe umufiteho amakuru, akwita imbwa. Kuri ino nshuro rero narakuretse, Bijou, narakuretse big time, narakuretse. Ubugoryi bwawe ndabutorera, amabyi yawe ndayarya, ndakureka. Kabaye. Ndakureka, ndakureka, ndakureka. Unyica nabi man, ndakureka. Wandaya, uramenyera, uramenyera, ndakureka. Wa bitch wowe, uramenyera, ndakureka, mbigusubiriremo, urumva? Ariko kuri ino shuro ayo mabyi wizanishwa ngo ubu screenshot, ngo ibiki, ngo sijui, ngo ngaho, ngo amavideo, ndakwica, ndakubabaza. Kuri ino shuro ugiye kumenya noneho wagwana, ugiye kumenya uwo ndiwe neza, kubera ubwo bugoryi bwawe n'amabyi byawe byo gushaka kumenyera. Narakuretse, unyina ku mutwe, urugendo unyina ku mutwe, unzanaho amabyi, ndakureka, ndakureka, ndakureka. Ariko nanjye mfite ibyo nashyira hariya. So for now you're going to deal with your fucking bullshit asshole, urabyumva? Ugiye kudealinga n'ubwambure bwawe, ugiye kudealinga n'ubwo bwambure bwawe, you understand? I'm telling you, ntugire ngo kuri ino shuri uramenyera ngo nkureke. Ibyo bitsinganyi wagiye ngo guhereza amavideo, ngo ibiki, ngo gira ikintu gito gusa usohora hanze kinsembure, nkwereke, urebe ibikubaho. Urasigara udealinga n'ubwambure bwawe wowe, urasigara udealinga n'ubwambure bwawe. Ubwo buhemu urimo kuvuga, ubuhemu bwawe noneho ubwo nibwo bugiye kumenyekana. Umwana w'abakobwa wirirwa ucuruza ibyo bifungo byose wagiyemo n'ibyo wazize byose, wowe urabizi ibyo wirirwa ukora. Abana bari Nigeria basaze kubera wowe, ibyo byose urabizi. Noneho kuri ino nshuro case zawe zigiye kuvayo. Kuri ino nshuro ugiye kudealinga n'ikintu utazi. Case zawe zose zigiye kuvayo, case zawe zose zirabyuka. Ibyo ngibyo urimo ni ubugoryi sana sana. Ndakumena umutwe. Abo bana urimo, izo njiji, ibyo bigoryi uri kumwe nabyo, dore ko nawe uri injiji, murabigenderamo mwese. I don't want peace. I want problems always.